Umugoroba mwiza kuri mwese. Sinigeze mbona umuhango wo gusaba mbere y'uyu munsi, ariko nishimiye inshuro yanjye ya mbere mu muhango wo gusaba, kandi nizeye ko namwe mwawishimiye. Njye n'ababyeyi banjye twishimiye kugira uruhare mu muco nyarwanda. Twishimiye kuba turi hano mu Rwanda ndetse no guhura n'umuryango wa Songa twizihiza ubukwe bwanjye na Songa. Uyu ni umunsi udasanzwe mu buzima bwacu, ntituzawibagirwa. Mwakoze cyane kuza. Hari na bamwe muri mwe bavuye mu bindi bihugu. Turabashimiye kuba mwabashije kugera hano mu Rwanda kwifatanya natwe muri uyu muhango. Tunejejwe no kubana n'inshuti n'imiryango iri joro. Reka nongere nshimire cyane abadufashije kugira ngo uyu munsi ugende neza. Mbere na mbere ndashimira abasaza bakuru ndetse n'umusango mukuru. Ambassador Ben Rutsinga, Ambassador Zephyr Mutanguha, Mr. Tarsis Karugarama, Ambassador William Nkurunziza, Ambassador Gideon Kainamura, Dr. Emilie Rwamasirabo. Ndashimira kandi Tunga Munyaneza n'abantu bose bamperekeje uyu munsi. Mwarakoze cyane kubwo kwitanga mwagaragaje. N'abantu benshi bateguye uyu muhango mu mezi ashize kandi banyakiriye mu Rwanda. Harimo Data Bukwe, ari nawe mfasha kwitoza ikinyarwanda ndetse no kwiga amateka y'igihugu. Ndamushimira cyane. Mabukwe niwe wanyigishije guteka capati n'ibishyimbo. Njye nawe tugirana ibiganiro byiza agatuma nishima. Umuryango wa Kayitana bambwiye inkuru nyinshi z'umuryango kandi bampa inama nziza. Ndashimira kandi imiryango ya Nsubuga, Kiranga na Shalita n'aba nyirasenge basonga batuye muri Uganda. Aribo Auntie Jeanne, Auntie Joy, Auntie Barbara, Auntie Frida banyise izina rya Murekatete. Murekatete. Yego, nitwa Murekatete. Umuryango wa Karugarama wanyakiriye mu rugo rwabo umwaka ushize. Twarasetse cyane kandi twanasangiye ibiryo byoroshye. N'abana bose b'umuryango wa Rugangazi aribo Ingabire, Omar, Randa na Shema na babyara basonga bose, n'abandi banyaretse Kigali na Kampala, ni ukuri baradufashije cyane. Nahuye na Tunga, Manu, Tessy na Cecile muri France na Canada imyaka 6 ishize, nabo banyakiriye neza. Marene Annette wabaye inshuti yanjye magara nyuma akaza kuba na mukuru wanje. Ntibagiwe Rosine na Isimbi badufashije gutegura ibi birori byose. Turashimira abateguye hano turi, abadufotoye, abadutekeye, abatugaburiye n'abakora hano muri Milimani. Reka nshimire cyane mwarimu wanje w'ikinyarwanda Simon Murindwa, niwe uri hano iri joro. Simon yaramfashije cyane muri iri jambo. Ndabizi hari abandi bantu benshi bagize uruhare muri uyu muhango tutabashije kuvuga amazina yabo, nabo turabashimiye cyane. Songa. Songa, nishimiye cyane kukubera umufasha. Ndashaka kuzabana nawe ubuzima bwacu bwose, kandi buzaba ari ubuzima bwiza. Mfite amahirwe kuba ngufite.